Aratambuka gake gake rwose. Ndabona ari umukobwa mwiza rwose warezwe, akagira n'undi muntu umugaragiye rwose, ari kumuzana rwose, batambuka neza cyane mu byubahiro byabo. Ndagira ngo mbasabe mwese muntize ibiganza bibyara amashyi, twakira umugeni twari dutegereje mu nzu. Ubwo navuze amashyi rwose, bantu mwese muri hano muntize ibiganza bibyara amashyi. Sinzi impamvu ndeba mufite ubugugu bw'amashyi kandi nyamara ntacyo byari bitwaye. Nk'uko rero mubibona, ngira ngo umugeni mwari mutegereje n'uyu. Ndagira ngo nsabe umusore nawe yigire juru. Muntize ibiganza bibyara amashyi rwose. Urabona ko uno munsi ari ibyishimo. Ndabona nawe ari umusore ewana rwose, ni umusore utari agasore, umusore rwose ndeba ucinye kandi umusore wavuga ijambo, ni umusore ndeba uhagaze mu cyubahiro cye, ni umusore navugaho byinshi bukira bugacya. Ariko ndagira ngo Sifa yongere atere intambwe ebyiri, kuko ndabona afatanye n'undi, niba nawe yitwa Sifa ntago mbizi, ariko nsaba kugira ngo uwo Sifa nyawe yigire imbere, ubundi atambuke asange uwamusabye. Sifa, twaragutanze, umuryango wamaze kubyemera. Ndumva rero nta zindi négociation nyinshi, inkwano barazitanze. Sifa rwose, emera usange uwagusabye kandi yagukoye ibitari bikeya, ibisabwa byose byarabonetse. Ndagira ngo rero nawe Salimu, inkwano zawe ntago zapfuye ubusa. Dore cya gihe wazaga gusaba ngo uwo wasabaga kereka nusanga atari we nibwo uri butubwire tugasubira mu masezerano. Ni karibu kuwo wakunze. Ye bakegerana, ndagira ngo rwose mwese mwese mubereho kwitegereza, kuko uyu ni umunsi uba udasanzwe wa Salimu ndetse na Sifa. Salimu, usuhuze umukunzi wawe ntacyo wikanga, umuhobere, kuko n'ubundi mukorakore buri hantu hose ushaka, kuko waramukoye nta kiri bugutangire. Ni karibu mu mwanya wawe rwose. Ndabona n'ikirere nacyo kiri kurushaho kuba cyiza cyane rwose. Akira uwawe, turamuguhaye, muhobere uko wumva ubishaka rwose, nta nkomyi, ntugire icyo wikanga, kuko umumaro w'inkwano zawe ni uwo nguwo, nta wundi. Salimu rwose ati: "Ndaguhobera kubera ko kugira ngo nkubone byarangoye, kugira ngo nguterete imikingo nasimbukaga, imisozi natereye byari bigoye, ariko uyu ni wo munsi wo kugira ngo nkujyane mu rwanjye rwose." Mukobwa mwiza Sifa, urabizi icyubahiro nakiguhaye kuva kera, ariko mboneraho no gushimira ababyeyi bakubyaye kuko bambyariye umukobwa mwiza. Ayo ni amagambo ya Salimu, niko ari kukubwira Sifa, mu gahinda kenshi n'umubabaro, ariko ntabwo natekereza ko ari umubabaro, ahubwo hari igihe hajya hazaho amarira y'ibyishimo. Rwose nta kibazo, komeza urire, nta kibazo, rira rwose biremewe, kuko uyu munsi ni uwawe. Mugwatire bukwasi, ducunganwe no kureba ko hari urushishi rwanyura hagati yanyu, kuko icyo cyo cyaba ari ikizira. Muntiza amashyi rwose menshi cyane kugira ngo ibirori bikomeze kurushaho kuryoha. Ye, ngira ngo rero murabibona, databuja, umunsi mwiza twari dutegereje wari uyu. Umuryango wari wadusabye umugeni, ngira ngo wamaze kumushikira, ndetse namwe mwarasabye. Mumaze gusaba, ibyo mwasabye murabishyikirijwe. Abasabwe namwe mumaze gushikiriza ibyo babasabye. Ngira ngo uko mbitekereza nk'umusaza mukuru, wagira aho werekeza abashyitsi mu nzu handi kugira ngo ugende ubakirireyo munaganire ry'abakuru. Ndumva uwo mwanya. Ye, muniza ibiganza bibyara amashyi rwose. Umunsi mwiza kuri Sifa, umunsi mwiza kuri Salemu. Mwiriwe. Umunsi mwiza ku bagize ubukwe bose. Umva. Muhagarike, muhagarike, muhagarike. Ko musore. Mwe bita Salemu? Ni Salemu. Murihangana rero nubwo mbaye nk'ubavangiye, uyu musore Salemu twamushakishaga, hari ibyaha akekwaho yaba yarakoze. Ubwo rero munyihanganire ku birori byanyu bihagaze. Wakora ukajya imbere tukagenda. Birahari, birahari, arabimenyeshwa ari uko ageze aho mujyanye. Habaye iki? Eh? Habaye iki? Habaye iki? Hari ibyaha akekwaho akurikiranyweho, yashakishwaga none turamubonye. Umukwe wanjye se wamwihoreye, mwana? Umukwe? Eh. Ngwino, Ni umukwe ngwino wanjye. nkujyanane nawe. Oya. Ngwino nkujyanane nawe. Ngwino nkujyane nawe, ntushaka kuza nguvuga. Yambaye ibyera.